Neza, muraho kandi abarebye iyi channel yacu bwa mbere, tubahaye ikaze. Turagushimiye wowe wakoze subscribe kuri channel yacu ya NBSE TV. Nawe utarakora subscribe, turagusaba ngo ukore subscribe, ukore kuri aho hantu h'umutuku, kandi no ku nzogera, uraba udushyigikiye. Twagarutse rero. Muri iyi minsi harimo haravugwa cyane ku cyorezo bita corona virusi cyangwa se COVID-19, ndetse n'indi yitwa Delta, ariko nanone ntabwo tugomba kwibagirwa n'izindi ndwara zigenda zidutwara abantu cyane cyane muri iyi minsi duhanganye nazo. Akaba ariyo mpamvu mfashe uyu mwanya kugira ngo twibukiranye ku bijyanye n'icyorezo nanone cya malariya, indwara ya malariya. Ese wakwibaza uti: "Indwara ya malariya ni indwara ki?" Indwara ya malariya ni indwara iterwa n'umubu bita anophèle, cyangwa se umubu w'ingore mu rurimi rwacu kavukire. Akaba ari umubu wororokera ahantu mu bihuru. Impamvu mpisemo kubivugaho muri iki gihe ni uko turi mu gihe cy'izuba, kugira ngo mu buryo bumwe twabasha kuyirindamo tubashe kubuvugaho, dutangire kubyitegura hakiri kare, kugira ngo imvura nigwa mu gihe umubu wororoka cyane tuzabe twariteguye. Rero iyo ndwara ya malariya tukaba tubonye ko ari indwara iterwa n'umubu witwa anophèle. Kugira ngo ube warwara iyo ndwara ya malariya, birasaba ko uwo mubu ukuruma warumye undi muntu urwaye malariya, hanyuma rero ukaba wazana utwo dukoko dutera malariya tukaba twakujyamo, ukaba urwaye malariya. Ese malariya twayirwanya gute? Malariya tuyirwanya dutema ibihuru bidukikije, ni ukuvuga isuku muri rusange, tugatema ibihuru bidukikije biri hirya no hino aho dutuye, ndetse tugakuraho n'ahantu hashobora kuba ibidendezi by'amazi. Ahantu hari amazi menshi ukayakuraho, ukayarekura akagenda. Ikindi, turasabwa gufunga amadirishya nimugoroba. Tuzi ko dukenera umwuka mu buzima busanzwe, ariko dusabwa gufunga amadirishya nimugoroba, cya gihe izuba risa nkaho rigiye kurenga, ugahita ufunga amadirishya kugira ngo umubu utaza kwinjira mu nzu ukabaruma, ukaza kuba wabatera malariya. Ikindi dusabwa ni ukurara mu nzitiramibu, tukarara mu nzitiramibu, ndetse hari uturere tumwe na tumwe leta yacu yatangiye guteramo imiti irinda kwandura malariya. Nahawe munyarwanda ko wemera ko uwo muti bawutera mu nzu yawe kugira ngo ya mibu ibashe gupfa. Tugasabwa rero no kwinjira kare mu nzu, ntugorobereze hanze. Hari nk'abavuga bati: "Twebwe tuba turi hanze tureba ukwezi." Si byiza kuba uri hanze, kuko iyo uri hanze umubu niwo ubasha kukurumira, ukabasha kwandura iyo malariya. Ni ahacu rero kugira ngo ibyo byose tubyirinde. Ese uravuga uti: "Ibimenyetso ni iki cyangaragariza ko ndwaye malariya?" Rero ibimenyetso, ushobora kumva ufite umuriro mwinshi, ubushyuhe budasanzwe, umuriro mwinshi ukumva ntibisanzwe. Ushobora gucika intege, ushobora kubabara mu ngingo, ni ibintu binyuranye, ukananirwa kurya, ibyo bita kugira iseseme. Ibyo bimenyetso niba ubifite, hari abajyanama b'ubuzima babihuguriwe, niba umwegereye ushobora kunyarukirayo akagusuzuma. Niba utamwegereye, ukanyarukira kwa muganga, ugakurikiza inama akugira. Niba akubwiye ati: "Jya kwa muganga," cyangwa se niba aguhaye imiti, imiti ukayifata kandi ukayifata neza. Niba rero ukomeje kuremba kandi wageze no ku mujyanama, byaba byiza unyarukiye no kwa muganga, kuko malariya habamo iyoroheje, habamo n'ikomeye, bitewe n'uko nyine yaje. Rero iyo ikomeye cyane ikaba itakijwe n'iyo miti baguhaye, nyarukira kwa muganga baguhe ubuvuzi bwisumbuyeho. Rero niba ugize icyo kibazo ukumva ntumeze neza, kimwe n'ubundi burwayi bwose, urasabwa kunyarukira kwa muganga, imiti muganga azayiguha. ubashe koroherwa. Ntabwo imiti yo tuyivugira hano kuri iyi channel yacu, ahubwo hari ahabigenewe iyo miti igomba gutangirwa, ubuvuzi butangirwa. Ni ukuguha amakuru y'ibanze kugira ngo ubashe gukurikirana ubuzima bwawe neza, urinda indwara, kugira ngo duteze igihugu cyacu imbere, twiteze imbere, duteze n'igihugu cyacu imbere ndetse n'isi muri rusange. Reka tugushimire wowe wabanye natwe, tukwibutse gukanda share, usangize abandi iki kiganiro niba cyakuryoheye, ukande subscribe ndetse n'inzogera kugira ngo ujye ubona ikiganiro cyacu uko tugitambukije. Wibuke kuduha comment aho ubona twakosora, uraba udushyigikiye. Murakoze, naho ubutaha. Bye.